إن للدين انتسابي لا وربي لن أبالي همتي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ishimwe n'ikuzo ni ibya Allah subhanahu wa ta'ala, niwe dusaba inkunga. Amahoro n'umugisha nibisakare koherejwe kubisa ari impuhwe, nayo mahoro asakare ku bantu be n'abasanyanyendo be beza baharaniye idini n'ababakurikira n'abazakomeza kubakurikira mu kujya neza kugera ku munsi w'imperuka. Shuti bavandimwe b'ikiganiro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu isomo ryacu ryashize twari twatangiye kuganira ku myizerere, twaramaze kwiga inkingi zo kwemera, tunatangira kuzisesengura duhereye ku nkingi ya mbere ari kwemera Allah subhanahu wa ta'ala, kwemera Imana. Tubiganiraho mu buryo burambuye. Aho twahagarariye mu isomo ryacu ry'ubushize ni ku nkingi ya kabiri mu nkingi zigize ukwemera, ariyo ukwemera abamarayika. Ukwemera abamarayika nayo iyi nkingi twari twayivuzeho tugana ahagana ku musozo wayo, turimo kuvuga bamwe mu bamarayika b'Imana subhanahu wa ta'ala, ko mu isomo ku nkingi irebana no kwemera abamarayika twari twamaze kubona ko abamarayika ari ibiremwa bya Allah subhanahu wa ta'ala yaremye mu rumuri, bafite inshingano zo gukora ibyo Allah subhanahu wa ta'ala abategetse, kandi ko badashobora gutenguha Allah mu byo yategetse gukora. Tubona ko baremwe imbere ya Adamu, tubona ko baremwe mu rumuri, tubona ko bo badafite umubiri nk'uw'abantu ku buryo wawufata, uretse ko rimwe nyine bashobora kuza nko mu ishusho ya muntu. Tubona ko bafite n'amababa. Hanyuma tubona ko icyo bagomba gukora kwa Allah subhanahu wa ta'ala ari ugushyira mu bikorwa inshingano za Allah. Ntabwo rero ari abana b'Imana nk'uko bamwe babivuga, nta nubwo ari abakobwa b'Imana, ni ibiremwa by'Imana kimwe n'ibindi biremwa bifite uko Imana yabiremye kubera inshingano runaka. Tubona ko kubijyana n'akamaro k'abamarayika ku biremwa by'Imana nk'abantu n'ibindi bintu, tubona ko ari inshingano none zo gushyira mu bikorwa amategeko y'Imana ibibahaye, yabarebana no kurinda ibyo biremwa byose bitandukanye. Twatanze ingero nko kwizuba, nk'ukwezi n'imisozi n'ibicu n'ibindi n'imvura, ndetse no kumanura ubutumwa bw'Imana ku bisi bwagiye buza kuri buri ntumwa. Hanyuma ndetse n'abamarayika mu nshingano zabo no mu kazi kabo harimo gusabira bemera. Nta mubare ugenwe nk'uko twabibonye umuntu yavuga ati umubare w'abamarayika ungana utya, ariko dushingiye ku kiganiro cyatambutse bigaragara ko Allah subhanahu wa ta'ala niwe wihariye kumenya umubare w'abamarayika. Ni benshi cyane, ntabwo babarika. Niba intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaravuze iti nta hantu mu ijuru washyira n'intoki enye uretse ko hari umumarayika wubamye, ubwo birakwereka ubwinshi bw'abamarayika uko bangana. Nanone tubona ko kwemera abamarayika umuntu agomba kwemera by'umwihariko bariya Imana yavuze, nanone kandi akemera muri rusange ab'Imana itavuze, kuko umubare wabo ni benshi kandi ab'Imana yavuze ni bakeya muri abo ngabo. Ubwo twari tugeze ku kureba noneho bamwe muri abo bamarayika. Tuvugamo Jibril, tuvugamo Mikail, tuvugamo Israfil, ndetse tunagaragaza ko abamarayika bafite inshingano zenda gusa, ko no guha ubuzima ikiremwa muntu. Nka Jibril ubutumwa yazanaga ku bisi nubwo guha ubuzima roho z'abantu, na Mikail inshingano ye ni ukumanura imvura yamanuka ikeza imyaka, abantu bakabona amazi yo kurya, bakabona ibiryo byo kurya, bakaba heza habakikije, bityo imibiri yabo ikagira imbaraga. Na Israfil umunsi yavugije mu karumbeti niko ko abantu bazava mu mva zabo ku munsi w'imperuka, nanone kubera ko karumbeti ka Israfil bagasubirana ubuzima kugira ngo babone uko bahagarara imbere ya Nyagasani.
no mu marayika rero abo tutari twavuze ni nka Malik ushinzwe kurinda umuriro. Abantu bazahamagara ku munsi w'imperuka bavuga ati wanada ya Malik liyaqdi alaina rabbuk. Abantu bazahamagara bati yewe Malik turasaba nyagasani aducira urubanza, nyagasani wawe aducira urubanza ko turabona ibintu byakaze nta nubwo tuzi iherezo ry'ibi bintu, none turasaba nyagasani subhanahu wa ta'ala ko yaducira urubanza. Mu bandi bamarayika b'Uwiteka subhanahu wa ta'ala ni malakul maut, umumarayika ushinzwe gukura mu roho z'abantu, ukora akazi ke mu buryo Imana yamutegetse no mu buryo Imana yabigeniye. Uyu nguyu nayo Qur'ani muvugaho, aho Qur'ani igira iti qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Nyagasani iti vuga uti mukurwamo imitima cyangwa mukurwamo roho zanyu mugapfa bikozwe na marayika ushinzwe urupfu, ushinzwe gukora ako kazi. Ni nayo Imana yabahaye kugira ngo azahagararira uwo murimo, hanyuma kwa nyagasani wanyu mukagaruzwayo, abantu bakagarurwa kwa nyagasani subhanahu wa ta'ala nyuma yuko malakul maut akoze akazi ke. Bamwe bakunda kumwita Israel, ariko mu by'ukuri izina nyakuri ni malakul maut. Iri ni iry'Imana yavuze muri Qur'an. No mu marayika ba Allah subhanahu wa ta'ala harimo hamalatul arsh, harimo abahetse intebe y'ubwami ya nyagasani subhanahu wa ta'ala umunani. Qur'an ravuga iti wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya, ngo kuri uwo munsi abazaba bahetse arshi ya nyagasani wawe ni abamarayika umunani. Hanyuma hakaba abamarayika bashinzwe umuriro, abangaba bakaba hari abashinzwe kwinjiza abantu mu muriro, hari abashinzwe kubahana, hari abashinzwe kubaha ibyo barya byo mu muriro, hari abashinzwe kubaha ibyo banywa byo mu muriro bikwiranye n'ibihembo baba barimo guhembwa cyangwa n'ibihano baba barimo guhabwa. Ahangaha ni naho abantu bazaba barimo kuboroga bariya bagomeye imitima yabo bakanga gukurikira gahunda ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nibamara kujya mu muriro bazaba barimo kuborogera banatakambira bariya bamarayika bashinzwe kurinda umuriro, bavuga nk'uko Imana muri Qur'an yabivuze iti waqala alladhina fi an-nari li khazanati jahannam ud'u rabbakum yukhaffif 'anna yawman min al'adhab. Abazaba bari mu muriro bazabwira abarinzi b'umuriro babwire bati mwadusabiye nyagasani wanyu akatworohereza akatudohorera ibihano by'umuriro byibura n'umunsi. Ubwo nuko ko abantu bazaba bageze kure. Nanone ikigaragaza ko abamarayika b'umuriro bahari kandi nabo Imana subhanahu wa ta'ala yabageniye, naho Allah subhanahu wa ta'ala avuga ati ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. yemwe abeme Allah subhanahu wa ta'ala abeme Imana murokore imitima yanyu n'abanyu mu muriro wa jahannam. Umuriro wa jahannam Allah subhanahu wa ta'ala avuga ko wakishijwe abantu n'amabuye. Uwo muriro uhagarariwe n'abamarayika b'inkazi b'abanyembaraga badashobora gutengwa Allah subhanahu wa ta'ala icyo abategetse gukora, bashyira mu bikorwa iteka ibyo Allah bategetse gukora. Icyo nano ni ikikwereka ko umuriro wa jahannam nyagasana zawuturinde ufite abamarayika bawurinda, kimwe n'abandi bamarayika benshi cyane bagiye bafite inshingano zigiye zitandukanye nk'uko twabibonye. Ibi rero nibyo twashaka kuvuga ku cyozo kijyana n'abamarayika, tugaragaza ukubaho kwabo, inshingano zabo, uko bameze, umubare wabo na bamwe mu mazina yabo, no kwemera abamarayika akaba ari inkingi ikomeye mu nkingi nanone zigize ukwemera. Umuntu atemera ko bariho nanone uwo ngo nta wundi uretse ko aba ari umuhakanyi, kuko abahakanye ikintu cyamenyekanye mu buryo budashidikanywaho mu idini. Abamarayika twabamenye tubakomoye muri Qur'an, tubamenya tubakomoye muri sunna z'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kandi baba bari kumwe natwe igihe cyose n'ahariho hose, n'ibyo dukora babireba kandi babyandika nk'uko twabivuze. Ibi rero nibyo
twashoboye kuganiraho ubushize ku cyozo kijyana no kwemera abamarayika. Mu isomo ryacu rya none turagira ngo turebe noneho ku yindi inkingi nanone yindi ikomeye mu nkingi zigize ukwemera, nayo nta yindi ni ukwemera ko Imana yohereje ku bisi intumwa n'abahanuzi. Abahanuzi Imana ikaba yarabohereje bakaza gusoza ubutumwa bw'Imana subhanahu wa ta'ala. No kwemera intumwa n'abahanuzi ni ukwemera ko Allah subhanahu wa ta'ala yohereje intumwa n'abahanuzi mu bihe bitandukanye no ku bantu batandukanye kugira ngo bazane ubutumwa bw'Imana ku bisi. Ibi ngibi birashimangirwa n'imirongo myinshi ya Qur'ani. Muri iyo ngiyo Allah subhanahu wa ta'ala aragira ati walaqad arsalna rusula min qablik, kandi mu by'ukuri twohereje intumwa mbere yawe, minhum man qasasna alayk, muri izo ntumwa hari zo twakubwiye, turazikubwira turazigusobanurira, wa minhum man lam naqsus alayk, no muri izo ntumwa hari zo tutakubwiye. Impamvu Imana ifite impamvu zayo mu kugaragaza bimwe no mu kutagaragaza bimwe, ariko intumwa z'Imana zari nyinshi n'abahanuzi. Hari iz'Imana rero yavuze nkuko irimo kubivuga muri ijambo ibwira intumwa yacu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nanone aya Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala aragira ati walikulli ummatin rasul, kandi buri umma yabayeho Allah subhanahu wa ta'ala yoherejemo intumwa. Intumwa rero nta bantu babayeho ku isi uretse ko Allah subhanahu wa ta'ala yaboherejemo intumwa. Intumwa rero izo dusanga muri Qur'ani ni 25. Iyo usomye muri Qur'ani ahantu hagiye hatandukanye usanga haborekamo intumwa 25. Izo ntumwa nta zindi ni Adam na Nuh na Idris na Salih na Ibrahim na Hud na Lut na Yunus na Ismail na Ishaq, Yaqub, Yusuf, Ayub, Shuaib, Musa, Harun, Ilyasa, Dhulkifl, Daud, Zakaria, Sulaiman, Ilyas, Yahya, Isa, Muhammad alayhimu salatu wassalam. Izi nizo ntumwa z'Imana Imana yavuze muri Qur'ani, zose uzisanga mu ijambo rya Allah subhanahu wa ta'ala rigira riti wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajati man nasha inna rabbaka hakimun alim. N'ubuhamya bwacu cyangwa se n'ibimenyetso byacu n'amategeko yacu twayahaye Ibrahim kugira ngo yajyane ku bantu be, tuzamura inzego uwo dushatse. Mu by'ukuri nyagasani wawe ni umunyabugenge kandi ni umuhanga w'ikirenga. Wa wahabna lahu Ishaq wa Yaqub, Ibrahim twamuhaye Ishaq tumuhana Yaqub. Bisobanuke ko Ishaq niwe wabyaye Yaqub, ni ukuvuga Yaqub ni umwuzukuru wa Ibrahim alayhi salam. Kullan hadaina, bose twarabayoboye tubaha n'ubutumwa. Wa Nuhan hadaina, ndetse na Nuhu nawe twaramuyoboye tumuha ubutumwa mbere. Wa min dhurriyatihi, no mu rubyaro rwa Ibrahim, Daud wa Sulaiman wa Ayub wa Yusuf wa Musa wa Harun. Wa kadhalika najzi almuhsinin, nuko nguko kandi tugororera abagira neza. Wa Zakaria na Yahya na Isa na Ilyas kullu min as-salihin, abo bose bari abantu babagira neza mu bakora ibikorwa bitunganye. Wa Ismail wa Ilyasa wa Yunus wa Lutan wa kullan faddalna ala alalamin, n'aba bose Allah subhanahu wa ta'ala avuze ati twabatonesheje mu biremwa byacu twaremwe. Nanone Imana iti inna Allah astafa Adama wa Nuha, mu by'ukuri nyagasani yatoranyije Adamu na Nowa abaha ubutumwa. Nanone Imana iti wa ila adina akhahum Huda, no ku bantu ba Adi Imana yohereje mu muvandimwe wabo Hud. Wa ila Thamuda akhahum Salih, no mu bantu ba Samud Imana yohereza mu muvandimwe wabo Salih. Wa ila Madyana akhahum Shuaib, no ku bantu ba Madyana Imana yohereza intumwa yabo Shuaib.
uyu ni umurongo wa Qur'ani n'imirongo ya Qur'ani itandukanye igaragaza izi ntumwa Allah subhanahu wa ta'ala yavuze muri Qur'an. Ubusanzwe izi ntumwa zose n'abahanuzi abafite urwego rwo hejuru n'abafite urwego rw'ubutumwa, ko buri ntumwa bari umuhanuzi, ariko buri muhanuzi ntabwo aba ari intumwa. No mu ntumwa Imana yagiye izamura inzego igenda inazitonesha, zimwe izurutisha izindi. Intumwa zifite ubutoni ku Mana, Imana yavuze kenshi cyane ni ziriya ntumwa ziboneka zitwa ulul azm, intumwa zihanganye ziharanira Imana, zisoza ijambo ry'Imana. Mu ntumwa zose izo ntumwa ni 5 zitwa ulul azm, nizo nta zindi ni Muhammad, ni Ibrahim, ni Musa, na Nuh, na Isa alayhimu salatu wassalam. Aba nibo ulul azmi min ar-rusul, intumwa z'ikirenga. Ariko nanone ubarebye muri izi ntumwa, intumwa ebyiri nizo z'ikirenga, nta zindi ni Muhammad na Ibrahim alayhimu salam. Hanyuma noneho muri aba babiri intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam niyo y'ikirenga, niyo ntore y'Imana mu ntumwa zayo n'abahanuzi, niyo Imana yagize ikiremwa cyiza mu babanje n'abazaheruka. Nibyo ngibyo kubera impamvu zigiye zitandukanye. Icyambere, intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam niyo muhererezi w'intumwa zose n'abahanuzi, hashingiwe ku ijambo rya Allah subhanahu wa ta'ala rigira riti ma kana Muhammadun aba ahad min rijalikum walakin rasulallah wa khataman nabiyyin. Ntabwo Muhammad yari se cyangwa yari umubyeyi w'umwe muri mwe, ahubwo yari intumwa y'Imana n'umuhererezi mu ntumwa z'Imana zose. Muri aya urumva ko ayishimangira ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam ari intumwa y'Imana n'umuhererezi ku ntumwa zose z'Imana Imana yohereje. Ni aya Qur'ani nanone igaragaza kukuba intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ari muhererezi w'intumwa n'abahanuzi, nta yindi ntumwa izaza nyuma ye. N'imvugo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam aho yavuze ati mathali wa mathalul anbiya kamathali rajulin bana bunyanan fa ahsana wa ajmalah illa mawdi'a labina min zawiya min zawayah faja'ala an-nas yatufuna bihi wa yu'jibuna wa yaqulun halla wud'at hadhihi al-labina qala fa ana al-labina wa ana khatamun nabiyyin aw kama qala alayhi salatu wassalam. Intumwa y'Imana yaravuze iti urugero rwanjye n'urugero rw'izindi ntumwa n'abahanuzi Imana yohereje, ati ni nk'urugero rw'umuntu wubatse inyubako akayitunganya akayiboneza rwose akayiryoshya, ariko akasiga ahantu hamwe itafari rigomba kuhajya ntarihashyire mu rukuta rumwe mu rukuta rugize iyo nyubako. Abantu bakajya bazunguruka iyo nyubako bayitangarira ubwiza bwayo n'uburyo ishamaje, ariko bakongeraho bavuga bati iyi nyubako yari nziza ishamaje, iyo biza kuba itafari rigomba kujya ahangaha ryagombye kujyayo, ryagombye gushyirwaho. Intumwa y'Imana iti fa ana labina, nge ninge tafari, ninge wanyuma, kandi ninge wanyuma mu ntumwa n'abahanuzi. Nanone intumwa y'Imana mu mvugo yaravuze iti wa innahu sayakunu fi ummati 30 kadhabun, muri umma yanjye hazaboneka abantu b'ababeshyi bazaza bavuga ko ari intumwa, abantu 30 kulluhum yazamu annahu nabiy, buri umwe muri abangaba 30 azaza avuga ko ari intumwa cyangwa ari umuhanuzi. Wa ana khatamun nabiyyin wala nabiyya ba'di, kandi ninge muhererezi mu bahanuzi, nta ntumwa izaza nyuma yanjye. Iyi hadithi irerekana ko intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ariwe muhererezi mu ntumwa z'Imana, ariwe washoje ubutumwa bw'Imana bwo mu ijuru. Icyo ni icyambere kimugira intore n'umukundwa n'uwatoranyijwe na Allah subhanahu wa ta'ala mu biremwa bye byose, ibyabanje n'ibizaheruka. Niwe washoje ubutumwa bw'Imana ku isi. Icya kabiri kigaragaza umwanya w'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ugeranyije n'izindi ntumwa n'ibiremwa byose muri rusange. Imana mu biremwa byayo yatonesheje intumwa, hanyuma no mu ntumwa zayo itonesha mu rwego rwo hejuru ntumwa yacu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku mpamvu izingizi ndimo kugenda nsobanura, iya mbere nayivuze yo kuba Imana yaramugize umuhererezi mu ntumwa zayo, iya kabiri
nuko intumwa Muhammad sallam Imana yamwohereje ku bisi bose. Mu gihe izindi ntumwa Imana yazoherezaga mu gace runaka, mu gihugu runaka, no ku bantu runaka, ariko intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamwohereje ku bisi bose. Ibyo birashimangirwa n'ijambo ry'Uwiteka subhanahu wa ta'ala, aho Allah agira ati wama arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nadhira. Ntabwo twakohereje yewe Muhammad uretse kugira ngo ujye kuba intumwa y'abisi bose, y'abantu bose, ugende utange inkuru nziza kuri babandi bazakurikira Uwiteka subhanahu wa ta'ala, bakamwubaha, bakanagenda no ku mategeko ye, kandi unaburira babandi bazigomeka ku mategeko ya Allah subhanahu wa ta'ala. Intumwa y'Imana rero Imana yohereje ari intumwa y'abantu bose. Mu yindi aya Allah subhanahu wa ta'ala akagira ati qul ya ayuha nas, babwira uti yemwe mwabantu mwe, inni rasulullahi ilaykum jami'a, nge mu by'ukuri ndi intumwa y'Imana kuri mwe mwese. Ntabwo ndi intumwa y'abantu runaka, abarabu cyangwa se abazungu, ahubwo ni intumwa ya bose, abera n'abirabura, abisi bose. Intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam niyo ntumwa Imana yohereje ku bisi bose. Indi aya nanone igaragaza ukuba intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala yaramwohereje ku bisi bose, naho Imana ivuga iti tabarakalladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil'alamin nadhira. Aratagatifutse n'uw'ikirenga nyagasani we wamanuye Qur'an. Furqan ni Qur'an, irindi zina rya Qur'an. Akamanura Qur'an ku mugaragu we kugira ngo abe kubisi bose umuburizi. Ni ukuvuga ko intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni umuburizi kubisi bose. N'intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu mvugo ya muri hadithi yayo yaravuze iti wa ursiltu ila al-khalqi kaffa wa khutima bin nabiyyun, kandi Allah yanyohereje kubisi kubiremwa byose, hanyuma n'ubutumwa bw'Imana Imana ingira umuhererezi uwanyuma mu ntumwa z'Imana zose. Icya gatatu mu bigaragaza agaciro n'umwanya w'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala yamumanuriye Qur'an, igitabo cy'igitangaza kidashobora kugereranywa n'icyari cyo cyose mu bitabo by'Imana byabanje, ndetse igitabo kidashobora kugerwaho n'ikinyoma cyangwa se icyari cyo cyose umuntu agambiriye kuvuga ngo mpindure mu mvugo z'Imana subhanahu wa ta'ala cyangwa se mu magambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ko Imana yavuze ko ariyo yamanuye Qur'an, urwibutso Allah subhanahu wa ta'ala niwe warumanuye kandi ni yishinganye kururinda. Tekereza imyaka imaze gushira intumwa y'Imana igeze ku isi irarenga 1450 irarenga, ariko hamwe n'ibyo intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam igitabo yahawe ntabwo kigeze gihinduka n'umunsi umwe, nta nubwo kizahinduka. Nta nuwagambira kuvuga ngo reka nshyiremo ijambo runaka ngambiriye kugira ngo ntanisha abayisilamu ngo bizashoboke. Nicyo gitabo cyonyine Imana yashoboje abagikurikiye kugifata mu mutwe. Qur'an ifashwe mu mitwe y'abayisilamu kuva kujya kintumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kandi no mu bitabo. Nta muntu rero waza ngo avuge ko hari ikintu ashobora kuzana cyamera nka Qur'an, cyangwa se icyo yahisha muri Qur'an kitari muri Qur'an ngo abantu ntibakimenye. Imana ubwo yagaragaje ko Qur'an idashobora kwiganwa cyangwa se idashobora gushyirwamo ikosa, aho yabwiraga abarabamenye ururimi rw'icyarabu kandi Qur'an yaramanutse mu cyarabu. Imana iti niba mwebwe muhakana ko hari ukuzuka, mubanze muzane isura mu isura zigize Qur'an, cyangwa se ubundi Imana ikababwira iti muzane aya 10 cyangwa se isura cyangwa se aya imwe gusa. Ibyo niba mutabishobora mutinye umuriro Imana yateguriye abahakanye n'abatarakurikiye umurongo wa Allah subhanahu wa ta'ala mu bantu n'amajini. Nukuvuga ko Qur'an rero ari abarabu bwayo yabananiye kuzana nk'igisa nkayo. Igisa nka Qur'an cyarabananiye. Nuvuga abatari be n'ururimi rero
bo nta nubwo bazashobora kugira icyo bazana ngo bacinjize muri Qur'an cyangwa se bagire icyo bahindura kuri Qur'an, bitandukanye n'ibindi bitabo by'Imana nka Injili yamanuwe na Nabii Isa yagezweho n'ikiganza cya mwene muntu, bishyiramo ibyo bumva bagomba gushyiramo mu bibafasha kugera ku nyungu zabo, bityo gitakaza umwanya wo kuba ari igitabo Imana yahaye intumwa ya Isa alayhi salam. Abantu barayihindagura, abantu bivugiramo ibyo bashatse. Ni kimwe na Taurati yahawe Nabii Musa alayhi salam, nanone abantu bagiye bayihindagura bashyiramo n'ibyabo bidahesha agaciro amategeko n'iby'Imana ishaka ku bantu. Ibyo ngibyo byose rero byabonetse muri ibyo bitabo udashobora kubona muri Qur'ani ntagatifu. Icyakane, intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Imana yahaye urugendo rwa Isra na Mi'raj, narwo n'urugendo intumwa y'Imana yakoze kuva Maka ijya muri Palestine. Aho ngaho ni nyuma y'ibibazo bikomeye cyane, icyo gihe yari ikiri Maka itari mu kira Madina, ubwo yageraga Palestine hanyuma igakomeza urugendo ijya mu ijuru, kazamukana na Jibril alayhi salam, irazamuka ijya mu bwami bwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aho mu bwami bwa Allah intumwa y'Imana yaratembereye mu ijuru, ibona byinshi, kandi no kuri buri muryango w'ijuru yagendaga ihura n'intumwa zayibanjirije, zirimo Adam, zirimo Musa, zirimo Harun, zirimo Ibrahim n'izindi ntumwa zose alayhi salatu wassalam. Hanyuma muri urwo rugendo intumwa y'Imana ibona ijuru, ibona umuriro, ibona ibyo mu ijuru. Hanyuma intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ihabwa iswala 50 kugira ngo izizane kuri umma ya Kiislamu. Ibyo ni igikorwa gikomeye Imana yakoreye intumwa yacu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku buryo nta yindi ntumwa dusoma mu bitabo Allah subhanahu wa ta'ala yazamuye kugira ngo ijye guhabwa ubutumwa mu ijuru, cyangwa se ibone ijuru, ivugane na Allah subhanahu wa ta'ala iri mu ijuru. Ubutumwa bwazo zose, ubutumwa bw'intumwa z'Imana bwazisangaga hano ku isi. Hanyuma mu bindi bigaragaza umwanya w'ikirenga w'intumwa yacu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nuko ari uzaba umutambyi w'abantu ku munsi w'imperuka. Nkuko twabivuze dusobanura umunsi w'imperuka, tunagaragaza bimwe mu bizabiriho ku munsi w'imperuka ko bizaba bikaze mu ntangiriro z'amasomo twagiye dutanga. Ni umunsi uzaba umunsi wavuga ko ari umunsi wa kandari. Imana yavuze ko ari umunsi udasanzwe, kubera ko umunsi umwe gusa ni nk'imyaka 50, imyaka 50 mu myaka tubara twebwe. Aya zimwe nuko zivuga. Ugasanga rero niba umuntu byo byonyine tekereza nk'umuntu ubaho imyaka 100, ukuntu ababona maze igihe kirekire, none umunsi umwe ku munsi imperuka n'imyaka 50, uwo munsi uzaba udasanzwe. Nawe ni umunsi uzakoranya ababanje n'abazaheruka, abeza n'ababi, abantu bose bari aho ngaho bategereje kubarirwa. Ibintu nibimara gukara, ibintu bimaze kugera aho bikomeye, niho abantu bazirukanka bagana ku ntumwa z'Imana basaba ko zabakorera ubutambyi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kugira ngo Imana ice urubanza, abahembwa bahembwe n'abahanwa bahanwe. Abantu bazikora bajye ku ntumwa y'Imana Nuh alayhi salam, bamubwira bati Nuh niyo ntumwa ya mbere ku isi, Imana yohereje kubise kugira ngo uhamagarira abantu ijambo ry'Uwiteka subhanahu wa ta'ala. Urabona aho ibintu bigeze, turagusaba mu cyubahiro cyawe ko wajya kudutakambira ku Mana. Nabii Nuh ababwira ati rwose uyu munsi ni umunsi udasanzwe, nanjye ibyo si ibyanjye, mugende mujye kureba Nabii Ibrahim alayhi salam, kubera ko ni umukunzi w'Imana. Abantu nanone bazikora igihiriri, bagende bajye ku ntumwa y'Imana Ibrahim alayhi salam, bamubwira bati ntumwa y'Imana, uri umukunzi w'Imana, ibintu ureba uko bimeze, ibintu bigeze aho bikomeye, turagusaba ko wadukorera ubutambyi ukadusabira Allah subhanahu wa ta'ala akadukura mu bigeragezo. Nabii Ibrahim ababwira ati ibyo uyu munsi kuri uyu munsi ntabwo ari ibyanjye, mugende mujye kureba Nabii Musa alayhi salam. Abantu nanone bazikora igihiriri, bagende bajye kureba Nabii Musa, nibamugeraho bamubwira ati we wavuganye n'Imana, Imana ikavuga ukayumva, nawe ukavuga Imana ikumva, iguha ubutumwa, uri mu ntumwa z'Imana
ziriya zimbonera ziriya z'Imana yagize intore zo hejuru mu ntumwa zazo, genda ujye kutuvuganira ku Mana subhanahu wa ta'ala, udusabire nyagasani subhanahu wa ta'ala dukure muri ibi bibazo. Nabi Musa nawe ababwira ati nanjye mfite ibyanjye ndimo gutekereza, uyu munsi ntabwo nanjye nzi ko ndi bwitware ndi bwifate, mugende mujye kureba Nabi Isa alayhi salam, intumwa y'Imana Isa alayhi salam. Abantu bazikorana none bagende bajye kureba Nabi Isa, bamubwira ati Nabi Isa uri intumwa y'Imana, Isa yabanjirije iyaje soza, uri mu ntumwa z'Imana z'icyubahiro, turagusabye mu cyubahiro cyawe ko wajya hariya ukadutakambira ukadusabira Allah ko yadufasha. Intumwa y'Imana Isa alayhi salam, Imana imuha amahoro n'umugisha, azabwira abantu ati ibyo ntabwo ari ibyanjye, mugende mujye kureba Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ubwo abantu bazagenda igihiri bagende bajye ku ntumwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bayibwira bati intumwa y'Imana niwe Imana yohereje kubisuru wa nyuma, ibintu bimaze kudukomerera, aho twagombaga kugera hose twahageze, turagusaba ko wadukorera ubutambyi Allah subhanahu wa ta'ala akadukura muri ibi bigeragezo. Intumwa y'Imana izajya ku kibuga yubame hasi, Allah subhanahu wa ta'ala ayibwira ati yewe Muhammad, zamura umutwe wawe uburanga bwawe usabe icyo usaba ugihabwe. Ako ni agaciro gakomeye, nko ku bantu bemeye Imana bakemera n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, n'abantu bazi ko bazahura n'ubu butambye shafa'a y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kenshi no kujya barushaho gusabira intumwa y'Imana igihe ivuzwe, cyane cyane ko Imana mugize w'ikirenga mu bisi, kandi azaba ari n'uw'ikirenga ku munsi w'imperuka, kubera ko ni uzakorera abantu butambye, ni uzafungura imiryango y'ijuru. Ummaye we na ummaye nibo ba mbere bazinjira mu ijuru. Iki ni ikintu gikomeye cyane rero. Tekereza kuba ummati Muhammad ari bo bantu umma ya nyuma yaje ku isi, ariko niyo umma ya mbere izabanza kuzuka, ni nayo umma ya mbere izabanza kubarirwa, nayo umma ya mbere izabanza kujya mu ijuru. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi at-tayyibin at-tahirin. Iki rero nanone ni kigaragaza agaciro n'umwanya w'intumwa yacu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imana yagize uw'ikirenga mu biremwa by'Imana, hanyuma yigira uw'ikirenga mu ntumwa z'Imana n'abahanuzi. Igikwiriye rero ku bantu bose muri rusange no kubemera Imana by'umwihariko, ku ntumwa yacu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, no kumwemera, kwemera Imana no kwemera intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kugira ngo uzashobore gukiranuka, kugira ngo uzashobore kubona ubutambyi bwe ku munsi w'imperuka, kugira ngo uzabe muri babandi azasabira ku munsi w'imperuka. Kwemera intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuko ni itegeko ry'Uwiteka subhanahu wa ta'ala. Nta nubwo imani yawe ishobora kuba imani uvuze ngo nemeye Imana ntiwongereho no kuvuga ngo nemeye n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Igikwiriye kwemera Imana by'umwihariko ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ukuyikurikira no kuyikurikiza, kuyikurikira no kuyikurikiza. Kwibyo nibyo bigaragaza urukundo nyakuri ku ntumwa. Imana muri Qur'an yaravuze iti qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, vuguti niba koko mu byukuri mwe muvuga ngo mukunda Allah, mubanze munkurikire munkurikiza. Abantu bakurikiza intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu migenzo yayo, haba ari mu iswala, haba ari mu gisibo, haba ari muri dhikr, haba ari mu myambaro, bakurikiza intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-iqtida, gukurikira intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam no kwifataho urugero muri byose, no kwemera itegeko ryayo, nta kugira uruhande, nta no kureba iruhande, kuko uramutse urebye uruhande ukitandukanya n'icyo intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yavuze cyangwa se yaciyeho itegeko, icyo gihe rwose nta kwemera ufite. Imana muri Qur'an yaravuze iti fala wa rabbik la yu'minun, ndahiye kwa nyagasani wawe, kuri nyagasani wawe abantu bashobora kugira imana, ntabwo wakwemera paka babanje kukugira umukiranuzi hagati yabo mu bibazo bagenda bagirana, kandi urubanza ubacire bakarwakira bivuye inyuma. Nuko nguko bigomba kugenda. Kubemera Imana nanone ni hejuru yabo ko bagomba gukurikira intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akayikurikira
ntibayizurire, ni ukuvuga ntibazane ibintu bitari mu idini. Kuko intumwa y'Imana yategetse ko abantu bagomba kuyikurikira, n'Imana itegeka ko igomba gukurikirwa, ariko ikijyana no kuzana ibishya mu idini, ibyo ngibyo intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yarabibujije, aho yavuze ati wa iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah. Mwirinde kuzana ibintu by'ibyaduka mu idini, kuko ibyo byaduka byose biba ari ibihimbano, kandi ibyo bihimbano byose ni mu muriro. Nanone intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaravuga iti man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Umuntu uzajya uzana ikintu mu idini kitarimo cyangwa cyo tutigishije, uwo ngo kijye kimugarukaho. Nanone intumwa y'Imana iti man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Umuntu uzakora igikorwa gitandukanye n'ibyo twigishije, uwo nguwo kijye kimusubiraho. Ni ukuva kugikwiriye kubemera Imana no gukurikira intumwa y'Imana no kuyikurikiza, hanyuma no kwirinda kuzana ibintu by'ibyaduka n'ibintu bishya mu idini, kubera ko idini ruzuye hashingiwe ko Qur'ani, intumwa y'Imana yatabarutse Qur'ani yuzuye, amagambo y'Uwiteka subhanahu wa ta'ala yuzuye, ndetse natabaruka n'imigenzo yayo n'ibyiza byose intumwa y'Imana biboneka muri suna zayo. Nta kizu uretse ko yakitweretse, nta n'ikiburetse ko yakituburiye ikanakidutinyisha. Nta mpamvu rero yo kwadura ibintu abantu bagaragaza ko wenda ari abanyedini. Ntabwo waba umunyedini kurusha intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nta nubwo waba umunyedini kurusha abasanganyangendo b'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kandi idini ni igitabo cy'Imana n'imigenzo y'intumwa y'Imana, ntabwo igomba kongerwa, nta nubwo ugomba kuyigabanya. Idini irahwiri nkuko twayisigiwe n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Icyakane, abantu bagomba kugira urukundo rw'ikirenga nyuma y'urukundo bafite Allah subhanahu wa ta'ala, bakagira urukundo ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bakayikunda kurusha uko bikunda nuko bakunda abana babo n'imiryango yabo n'ababyeyi babo. Intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaravuze ati la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in. Umwe muri mwe ntazagira ukwemera keretse mbanje kubukunditse kurusha uko akunze umubyeyi we n'umwana we cyangwa abana be n'abantu bose muri rusange. Nuko ko imani y'umuntu ntabwo ishobora kuba yakuzura ataragira urukundo rwo hejuru rw'ikirega ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abatubanjirije rero mu kwemera intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam batweretse urugero rw'urukundo rukomeye bari bafite intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kubera ko barayitangiraga mu bihe byose, bagakora ibishoboka byose, bagakora n'ibyo intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ishaka mu buryo bwose. Reba nka Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu, igihe intumwa y'Imana yimukaga iva Maka ikamutegeka gusigara aryamye ku buriri bwayo. Ali ntiyarayobeye ko kuryama ku buriri bw'intumwa y'Imana harimo ikibazo cyo kuba abahakanyi bashaka kwica intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bamusanga akamugira nabi. Ariko kukubaha Imana no kubaha intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yemeye kuhasigara, kandi nawe ntacyo yabaye, yarahavuye atanga n'indagizo intumwa y'Imana yari yamusigeza abantu ba Maka, kandi nawe arimuka kimwe n'abimutse. Reba nka Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu, igihe ari kumwe n'intumwa y'Imana mu buvumo bwa Thawr, barimo kwimuka bajya Madina, aho Abu Bakr yazibye umwe mu myenge wari muri ubwo buvumo akoresheje ikiganza cye. Ikintu nk'inzoka kiraza kiramuruma, kimurumye isumi sakara mu kiganza cye. Abu Bakr amarira ye arazenga, aragenda yitura ku mubiri w'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Intumwa y'Imana yari naniwe, isinziriye, irakanguka, ikangutse iramubaza iti bikugendekeye bite? Ati hari ikintu kimaze kunjya ntumwa y'Imana. Intumwa y'Imana isa nk'iciraho gusa ukoko kwa Abu Bakr gusubira nk'uko kwari kumeze. Abu Bakr aziba uriya mwenge ntabwo yari ateganyije ko intumwa y'Imana izamuvura ikoresheje buriya buryo no muri kariya kanya gatoya. Ariko icyo wumvaga cyo nuko agomba gukora icyaha amahoro intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku buryo ikintu kibi cyari cyo cyose ntikibe cyamugeraho, kabone nubwo byaba impamvu yo gutakaza igice mu bice bye bimugize by'umubiri. Icyo nicyo Abu Bakr yakoze radhiallahu anhu. Reba nk'uyu nguyu, rimwe intumwa y'Imana irimo gukora urugendo n'umwe mu basanganyangendo witwaga Abu Talha,
umusanyangendo ari intumwa y'Imana iri ku ifarasi, umusanyangendo ari hasi agenda yifasha umugozi, bakagenda intumwa y'Imana kubera ko hari mu ijoro ari na kugenda isinzira, igasa nkaho iberama ishaka kuva ku ifarasi, ku mugongo w'ifarasi. Noneho wa musanyangendo akaba yabibonye agahita afata intumwa y'Imana, gutyo urugendo rwose rw'ijoro, kugeza ubwo noneho ibitotsi by'intumwa y'Imana byabaye byinshi, ishaka rwose kuva ku ifarasi. Noneho wa mugabo akoresha amaboko n'igituza byose kugira ngo agarure intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ubwo intumwa y'Imana irakanguka, ikangutse iramubaza iti ni kuva ryari watangiye aka kazi ko kugenda uncunze, ko kugenda nshaka kugukangarura, watangiye ryari? Abu Talha abwira intumwa y'Imana ati natangiye aka kazi intumwa y'Imana kuva twatangira urugendo. Intumwa y'Imana nayo iramubwira iti hafidhakallah kama hafidhta nabiyya, Nyagasani subhanahu wa ta'ala nawe azakurinde nkuko warinze intumwa yayo. Abo ni abantu bari bafite urukundo rukomeye cyane ku ntumwa y'Imana, b'intanga rugero mu kugaragaza urukundo rwabo ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tekereza uwitwa Abu Dujana radiyallahu anhu wagiye akabutarara nanone hejuru y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu rugamba rwa Uhud, urugamba rwari rukomeye cyane mu mateka y'intambara z'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abona imyambiro irimo kuza mbese ku bwinshi, aragenda we abutara hejuru y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imyambi yose ikazimushira mu mugongo, ari ukwanga ko hari umwambi ushobora kugera ku mubiri w'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibyo rero ni ibintu bikwereka abantu bakunze intumwa y'Imana by'ukuri, abantu bakunze intumwa y'Imana by'ukuri. Abantu rero, iki ni ikindi nanone tugomba kwiga mu gukunda intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikibazo rero noneho kukijyana n'ubutumwa nyirizina bw'intumwa zose. Aha twarimo kuvuga ku ntumwa z'Imana muri rusange, ariko ijambo ryari ryafashe umwanya tugaragaza agaciro k'intumwa Imana yagiye igira abatoni kurusha abandi, ikanabazamura inzego kurusha abandi. Hanyuma tukaza kubona noneho ubutoni bw'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'impamvu yabwo, ndetse nizi ni nkeya cyane ujyanyije n'impamvu nyinshi cyane abantu bashobora gucukumbura mu bitabo by'amateka bigaragaza umwanya w'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muri rusange rero ubutumwa bw'intumwa z'Imana bwari bushingiye kuri ibi bikurikira. Icya mbere ni uguha inkuru nziza babandi bazemera Imana bakemera intumwa zayo ko bazakiranuka no kuzabona ubuzima bwiza ku munsi w'imperuka, ndetse no kuburira babandi batazakurikira ijambo ry'Uwiteka, batazakurikira amategeko y'Uwiteka subhanahu wa ta'ala. Nibi ngibi birashimangirwa n'ijambo ry'Uwiteka aho Allah agira ati wa manusilul mursalin illa mubashirin wa munzirin. Ntabwo twohereza intumwa uretse kugira ngo zijye kuzuza inshingano yo gutanga inkuru nziza kubazemera Imana bakanayubaha, no kuburira babandi batazemera Imana bakanayigomekaho. Allah ati faman amana wa aslaha fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Babandi bazemera bakanatunganya bagakora ibitunganye rwose ntabwo bakuri bo, kandi nta nagahinda bazagira. Abo ngabo rwose Allah subhanahu wa ta'ala azabakira kandi azabagororera, nta n'ikibazo bazahura nacyo. Ariko alladhina kadhabu bi ayatina, babandi bahakanyije imirongo yacu, bagahakana amategeko yacu, yamassuhumul adhab bima kanu yafsukun, bazahura n'ibihano kubera uburyo bajyaga badashaka gukurikira gahunda za Allah subhanahu wa ta'ala, bagakora ubwangizi, bakanga no kubaha Imana subhanahu wa ta'ala. Abo nabahakanye bagahakana imirongo ya Allah subhanahu wa ta'ala, abo ngabo icyo bazagororerwa cyangwa se icyo bazakanirwa nicyo ngicyo. Icya kabiri mu butumwa rusange nyirizina bw'intumwa z'Imana zose ni ugushyira mu bikorwa intego y'ibanze. Intego y'ibanze yatumye Imana irema abantu no kugeza ku bantu b'isi bose ubutumwa bw'Imana bagomba kubagezaho, nabwo nta bundi ni ukubahamagarira gusenga Imana no kugaragira Imana yonyine batayibangikanyije,
no guhagarika idini y'Imana no kuyigira imwe mu masengesho, bakayigira imwe mu bikorwa byayo, bakayigira imwe mu masengesho yayo, bakayigira imwe mu mazina n'ibisingizo byayo. Imana muri Qur'an iravuga iti wama arsalna min qablika min rasul, ntabwo twigeze twohereza intumwa n'imwe mbere yawe uretse ko twayihishuriye tubibwira ko igomba gusoza ubutumwa igira iti uzabwira abantu ko nta yindi Imana ikwiye gusengwa by'ukuri uretse nge, unabahamagara ko bagomba kunsenga. Nukuvuga ko ubutumwa bw'intumwa z'Imana zose ni uguhamagara abantu gusenga Allah subhanahu wa ta'ala, kugaragira Allah subhanahu wa ta'ala no kureka ibigirwamana. Nanone mu yindi aya Allah ati walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ya'budu Allah wa yajtanibu at-taghut, twohereje muri buri umma intumwa ifite ubutumwa bwo guhamagara abantu ko bagomba gusenga Allah, kugaragira Allah, bakagendera kure no kwitaza ibigirwamana. Ibigirwamana abantu bakabyitaza ntibabisenge mu kimbo cy'Imana. Niba rero intumwa z'Imana Imana yohereje ari nyinshi muri rusange, n'ubutumwa bwazo bukaba bwari buriya, iki tugomba ku ntumwa z'Imana muri rusange, icyambere ni ukuzemera zose nta nimwe dutandukanyije hagati yazo. Imana muri Qur'an yatubwira iti innal ladhina yakfuruna billahi wa rusuli, mu byukuri babandi bahakana Imana bagahakana intumwa zayo, wayuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusuli, bagashaka kuba batandukanya hagati y'Imana n'intumwa zayo, wayaqulun, barangiza bakavuga ati nu'minu bi ba'd wa nakfuru bi ba'd, turemera intumwa zimwe duhakana izindi, wayuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila, barangiza bagashaka muri ubwo buryo bwo gutandukanya intumwa ko ariho babonamo inzira, ari nabwo buryo bwabo bw'imyemerere bigisha abantu, ari nabwo bahamagarira abantu, icyo bakakigira inzira, bakumva ko bagomba kwemera intumwa zimwe z'Imana izindi bakazihakana. Imana yashimangira abantu isobanura abo ngabo bari bo, ikavuga iti ulaika humul kafiruna haqqan, atabo ngabo nibo bahakanyi banyakuri badashidikanywaho. Abantu bemera zimwe mu ntumwa z'Imana barangiza bagahakana izindi. Imana muri Qur'an iratubwira iti amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusuli. Abemera Imana n'intumwa z'Imana, n'intumwa bemeye Imana n'abamarayika n'ibitabo byayo n'intumwa z'Imana, barangiza bakavuga ati ntabwo dutandukanya intumwa n'imwe n'izindi, nta ntumwa dushobora gutandukanya n'izindi. Iyo niyo myizerere y'idini ya Islam. Intumwa zose z'Imana zifite agaciro kangana, uretse umwanya Imana yagiye iha itonesha zimwe kuruta izindi, kazamura zimwe inzego, izindi kaziha ibitabo, izindi kaziha umwanya w'ikirenga, ariko intumwa z'Imana zose nta igomba gutandukana, kuzemera zose n'itegeko. Unahakanye intumwa mu ntumwa z'Imana uri umuhakanyi nta kushidikanya. Abavuga bati twe turemera Muhammad ntabwo twemera Yesu, abo nabahakanyi banyabo. Ndetse abantu bavuga ngo turemera Yesu ariko Muhammad ntitumwemera, abo nanone nabahakanyi. Abavuga ngo turemera Musa ntitwemera Yesu, abo nabahakanyi. Ni ukuvuga ko ukuri nyako ku bantu b'isi bose, ku ntumwa z'Imana, nuko bagomba kwemera intumwa z'Imana zose Imana yohereje, kandi ntibagire nimwe batandukanya ku zindi. Imana nizi ukuntu yazizamuye inzego, ariko buri ntumwa zose zakoze akazi kamwe n'inshingano imwe. Icyakabiri ku ntumwa z'Imana kigomba kuranga abantu, nuko abantu bagomba kubaha intumwa z'Imana no kutanyuranya nazo mu mategeko zibagezaho. Allah subhanahu wa ta'ala muri Qur'an aragira ati wama arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idhnillah, ntabwo twohereje n'intumwa nimwe uretse kugira ngo yubahwe kubw'itegeko ry'Uwiteka subhanahu wa ta'ala. Nuko ko intumwa zigomba kubaho. Intumwa yabikubwira iti mukora iki mukagikora, iki mukireke mukakireka. Ariko ikibazo cyo kuvuga ngo intumwa yaravuze ngo nawe uzanye ibyawe, ibyo ngibyo nanone ni ikigaragaza ko ukwemera kwawe kuba kurimo ikibazo kitari gitoya. Ikindi abantu bagomba kwemera ku ntumwa z'Imana zose, nuko izi ntumwa z'Imana zose Allah subhanahu wa ta'ala yazirinze, kandi akazirinda ikibi, akazirinda n'ibyaha,
ntabwo intumwa z'Imana zashoboraga kugwa mu cyaha cyo kubeshya cyangwa kugwa mu cyaha cyo guhemuka cyangwa se guhisha ntizishohoza ubutumwa cyangwa se kugira ubugwari no kudasohoza ubutumwa no kubugeza ku bantu nk'uko Imana yabibategetse. Intumwa z'Imana izi ngeso zose mbi ntabwo rwose zigeze zirangwa n'izi ngeso. Ububeshyi, ubuhemu, uguhisha n'ubugwari ni ibintu bitaranze intumwa z'Imana. Iyo myemerere igomba kuranga abantu. Icya kane ni ukwemera ko intumwa zose z'Imana Imana yohereje zari abagabo, kandi kuba Imana itarohereje abagore ntabwo ari ukubarenganya, nta nubwo ari ukubahuguza. Imana ifite uburenganzira bwo gukora icyo ishaka mu bantu bayo no mu bwami bwayo. Intumwa z'Imana zari abagabo. Nicyo ni ikindi kigaragaza agaciro k'abagabo n'umwanya w'abagabo Imana yabahaye. Imana muri Qur'an iravuga iti wa ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilayhim, ntabwo twohereje mbere yawe intumwa uretse ko zari abagabo, nta mugore warimo. Iyo myanya y'icyubahiro yose Imana yayigeneye abagabo. Icya gatanu abantu bagomba kwemera ku kibazo kijyana n'intumwa z'Imana, ntabwo Imana yazihaye ibintu runaka by'umwihariko, imico runaka y'umwihariko ku bwabo abandi bantu badafite. Ni kubw'ibyo intumwa zose z'Imana zajyaga zibaho ubuzima busanzwe nk'abandi bantu. Zararyaga, zikanywa, zikajya mu masoko, zikishima, zikababara, zikarwara, ndetse ugasanga ziri mu buzima busanzwe gutyo. Imana muri Qur'an iravuga iti wa ma arsalna qablaka minal mursalin illa innahum la yakuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq, ntabwo twohereje intumwa mbere yawe uretse ko nazo zaryaga amafunguro, zaryaga ibiryo kandi zikajya no mu masoko. None se intumwa babandi bihanukira bakavuga ko intumwa rimwe na rimwe zimwe akazizamura akazigeza ku rwego rw'Imana, nk'umuntu wariye bikaba bizwi ko yariye, umuntu yarya akabimana, yanywa se akabimana, yagira ubwoba se akabimana, ntabwo bishoboka ibi bintu. Intumwa z'Imana zari abantu basanzwe. Qur'an avuze Imana ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaravuze iti qul inni basharun mithlukum, qul innama ana basharun mithlukum, vuga uti mu by'ukuri njyewe ndi umuntu nkamwe, itandukaniro ryanjye namwe gusa nuko Imana impishurira ikampa ubutumwa basi, nta kindi. Nanone haraho intumwa y'Imana muri Qur'an Imana irimo kwivugaho iravuga iti qul la amliku li nafsi naf'an wala dharra, babwira uti ntacyo mfite umutima wanjye ngewe mu byawugirira akamaro cyangwa se ku byawugirira nabi. Ibyo byose ni ibintu bigengwa n'Imana keretse icyo Imana ishatse. Wala kuntu a'lamu al-ghaiba, kandi iyo nza kuba rwose nzi byihishe, lastakthartu min al-khair, nari kwigwizaho ibyiza kandi nta n'ikibi cyari kungeraho. In ana illa nadhirun wa bashir liqaumin yu'minun, nge mu by'ukuri gusa ndi umuburizi n'umutanzi w'inkuru kuri babandi bemera. Ibi byose birakwereka ko intumwa z'Imana nta bintu by'umwihariko Imana yazihaye bitandukanye n'ibindi yahaye abantu, gusa zo zari intumwa z'Imana zifite n'umwanya w'ikirenga. N'umwanya w'ikirenga nta kindi zawukeshaga uretse ubwo butumwa bw'Imana bwazimanukiraga kuva mu ijuru buzanywe na Jibril alayhi salam. Bityo akaba ariyo mpamvu intumwa zarutaga abantu, ariko ubuzima bwazo zabagaho nk'uko abandi bose babagaho, nk'uko twabisanze muri iyi mirongo ya Qur'an. Ntabwo intumwa z'Imana rero nanone zifite icyo umuntu yavuga ngo n'umwihariko mu bijyana no gusengwa. Ntabwo intumwa z'Imana zigomba gusengwa, ko ntabwo zifatikanyije n'Imana icyubahiro cyayo, nta nubwo zafatikanyije Imana kurema. Niyo mpamvu Imana twavuze ko Imana niyo yihariye kurema, ni nayo igomba kwiharira amasengesho. Intumwa z'Imana rero nta kintu na kimwe zifite mu bijyana no gusengwa. Usengwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mu bindi abantu bagomba kwemera ku ntumwa z'Imana ni ukwemera ko izi ntumwa z'Imana Allah subhanahu wa ta'ala yagiye atonesha zimwe kurusha izindi, azamura zimwe inzego, aho Imana ivuga iti ziriya ntumwa
twatonesheje zimwe kurusha izindi, muri zo harizo Imana yavugishije, izindi zizamura inzego. Hanyuma Isa ibn Maryam Allah subhanahu wa ta'ala amuha ubutumwa busesenguye kandi amuzamura n'urwego. Icyo ngicyo cyose birakwereka ukuntu Imana yagiye izamura zimwe mu ntumwa z'Imana. Nkuko twari twabivuze rero, mu butoni bw'intumwa z'Imana zose, intumwa y'umutoni n'uwo ku nsonga ni intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hashingiwe nanone kuri hadithi aho intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yavuze ati ana sayyidu waladu Adam, nge ndo umutware w'abana ba Adamu ku munsi w'imperuka, wa awwalu man yanshaqqu anhu alqabr, kandi ni nge wa mbere imvi zabanza gusaduka nkayivamo. No kuvuga intumwa y'Imana niyo ya mbere izabanza kuva mu mva ku munsi w'imperuka, ni nayo izakorera ubutambyi abantu ku munsi w'imperuka. Izi ntumwa z'Imana rero kugira ngo zishobore gusohoza ubutumwa bwazo, Allah subhanahu wa ta'ala yazihaye ibitangaza runaka kugira ngo zibikore, bityo ibyo bitangaza bizifashe ukugaragaza ukuri kwazo zavanye kwa Nyagasani subhanahu wa ta'ala no kugaragaza ukuri k'ubutumwa bwazo. Ibitangaza rero Imana yabihaye intumwa uko zagiye zikurikirana, uko zagiye zitandukana, uko zagiye zihura n'ibigeragezo. Uhereye kuri ziriya ntumwa uko ari 5 ulul azmi, ariko ukaza ukareba nka Musa alayhi salam, Imana yamuhaye igitangaza cy'inkoni n'ikiganza. Inkoni Nabii Musa yikubitaga hasi, inkoni kavamo inzoka nini cyane, nkuko yakoze bwa buyoka bw'abarozi b'abantu ba Firauna bari baje kuroga ngo kugira ngo bagaragaze ko ibyo Musa nawe akora ari uburozi. Ariko aho yakubitiye inkoni hasi igakora ibyo yakoze imbere y'abarozi n'imbere ya Firauna, abarozi bo bisanze bubamye hasi barimo kuvuga bati amanna bi rabbi Musa wa Harun, amanna bi rabbil alamin, twemeye Nyagasani wa Musa na Harun, twemeye Nyagasani w'ibiremwa byose. Ibi ngibi Nabii Musa akoze, ibi ngibi Musa akoze ni ibintu bidashobora gukorwa n'umuntu mu mbaraga za muntu, ni ibintu bigaragaza ubushobozi bw'Imana, kandi uyu ni intumwa y'Imana. Icyo ni igitangaza cya Musa ku nkoni n'ikiganza cye iyo yagikuraga mu mufuko wabonaga kibengerana. Ibyo byose byari ibitangaza bibiri Imana yamuhaye kugira ngo ajye kwa Firauna azabikoreshe mu kugaragaza ukuri k'ubutumwa bw'Imana yamuhaye kuri Firauna n'abantu be. Hanyuma waza ku ntumwa y'Imana Isa alayhi salam, Nabii Isa Imana imuha amahoro n'imigisha, Imana imuha amahoro n'umugisha myinshi. Nawe yaje mu bihe bitari byoroshye, abo yoherejwemo ntacyo atakoze kugira ngo ashimangire ukuri k'ubutumwa bwe. Bari abantu nabo basa nkaho barenze imbibi mu kugomera intumwa z'Imana. Tekereza naho bari bageze gucura imigambi mibisha yo kugira ngo bice intumwa y'Imana Isa alayhi salam, hamwe n'ibitangaza bitandukanye Imana yari yamuhaye kugira ngo azabibereke. Ariko ibyo byose ntacyo byabigishije. Isa yavuye abarwayi, Isa Nabii Isa yazuye abapfuye, Isa arema mu cyondo inyoni ayipurizamo roho iraguruka ku bubasha bw'Imana. Isa Nabii Isa alayhi salam akabwira abantu ibyo bafite mu mazu yabo n'ibyo barya. Ibyo byose kugira ngo abereke ko ari intumwa y'Imana, ariko abantu ni bake bamwumviye, ndetse abandi bagera ku migambi mibisha yo gushaka kumwica. Ariko rero iyo tuvuga ku bitangaza bya Nabii Isa, ni ngombwa ko dushimangira ko Nabii Isa Imana imuha amahoro n'umugisha, ibi ntabwo yabikoraga kubwe, yabikoraga kubw'itegeko ry'Imana, kandi no kubera kugira ngo agaragaze ko ari intumwa y'Imana n'ubutumwa bw'Imana yamuhaye ari ubutumwa bw'ukuri. Niko Qur'an ivuga. Qur'an iravuga iti Isa yari intumwa kuri Bani Israeli, ndetse akanababwira ati nabazani ibimenyetso kuva kwa Nyagasani wanyu. Muri ibyo bimenyetso ngendema mbaremera inyoni mu cyondo, nkarema ikimeze nk'inyoni mu cyondo, narangiza nkayipurizamo roho, fayakunu tayran bi iznillah, ikaba inyoni iguruka ku bubasha bwa Allah, ntabwo ari ku bubasha bwanjye. Wa ubri'u al-akmah wal abrasa wa uhyi al-mauta bi iznillah, nkavura ababembe n'abanyoro, nkazura abapfuye ku
ku bubasha bwa Allah, ntabwo ari ku bubasha bwanjye. Abatekereza ko Isa yakoraga biriya bintu kubwe ni ukwibeshya. Qur'an avuga iti yabikoraga byaba ari ukuzura, byaba ari ukuvura, akabikora kubw'ububasha bwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nanone akabwira ati nkanababwira n'ibyo murya mu mazu yanyu n'ibyo mubitse mu mazu yanyu, ati ibyo ngibyo rwose ni ibimenyetso bigaragara ku bantu bashaka kwemera. Bayisilamu rero bavandimwe inshuti b'ikiganiro, ibi ngibi ni bimwe mu bigaragaza ibitangaza by'intumwa z'Imana, n'ikindi mu biranga ubutumwa bw'intumwa z'Imana. Umwanya wacu urarangiye, ariko mu by'ukuri twari dutangiye kureba bimwe mu bitangaza by'intumwa z'Imana, duhere kuri Musa na Isa, twari kuza tukajya no ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dore ko n'abantu bakunda kuvuga bati mbese ko niba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ari intumwa y'Imana nka Isa, ko tujya twumva ibitangaza byinshi Isa yakoze, ko tutarumva ibitangaza by'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naho tuzaharambura mu kiganiro cyacu cy'ubutaha, twereke abantu ko intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nk'umutoni mu ntumwa z'Imana, nk'uwikirenga mu ntumwa z'Imana, we afite ibitangaza n'ibitangaza yakoze nawe kugira ngo agaragaze ubutumwa bw'Imana ku abantu bemera Imana. Nahangaha rero nsojereza ikiganiro cyanjye, nsaba Allah subhanahu wa ta'ala ko yakigira icy'umumaro, kandi nizera ko tuzongera gukurikirana ikindi kiganiro ku munsi wundi utaha. Baragije Imana, mwari kumwe n'umuvandimwe Gahutu Abdul Karim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.